Dukomeze amakuru yacu rero. Hari abana bashyingirwa batagejeje igihe, ibibazo bigaragara hirya no hino kandi bifatwa nk'ihohoterwa. Ibi ngibi rero inzego zikaba zisaba ko bigomba guhagarara uko byagenda kose. Mugenzi wacu Jean Paul Turatsinze aratubwira ibindi. Twabyaranye umwana umwe gusa, ubu ngubu umwana ari kwa mukecuru wanjye. Uwiringiyimana Olive ni umwana w'umukobwa twahaye amazina ataraye. Avuga ko ku myaka 17 yashakanye n'umugabo w'imyaka 30 mu buryo butemewe n'amategeko. Avuga ko nyuma yo gushakana bakabyarana umwana umwe, urugo rwabo rwaranzwe n'amakimbirane ku buryo byamwiciye icyerekezo, binamuviramo gutandukana n'umugabo kubera kumuhoza ku nkeke. Nagiye gusura umuhungu, noneho ngeze mu nzu yiwe turiryamira, buracya arambwira ni ntaye, ndamubwira ntabwo nataha mama yankubita cyangwa papa. Noneho arambwira ati okay nta kibazo, reka nshake ibikoresho twibanire turabana. Noneho nza kubyara, majije kubyara bitangira kuzamba nyine kubera ko yari ari mu ngeso z'ibiyobyabwenge, dutangira kujya turwana buri munsi ndabana ntabwo nabyihanganira, nisubirire mu rugo. Nsubira mu rugo akajya amamagara nkajya kumureba, nkarara nkongera nkisubirira mu rugo, umugabo dutandukana gutyo. Urumva ingaruka za mbere zabayeho ngiye nacikishije amashuri. Ingaruka za kabiri ntabwo nabashe kwiteza imbere kuko niyo gahunda nari mfite. Ariko nyine nza gucika intege, nza kwitinya. Bamwe mu babyeyi n'urubyiruko bavuga ko kuba hari abana bashinga ingo batarageza imyaka y'ubukure ari ikibazo gihangayikishije, kuko ingo zabo zitaramba kandi bigatuma bava no mu mashuri. Umwana w'umukobwa iyo ashatse atarageza imyaka y'ubukure, akenshi na kenshi bimuganisha mu buzima bubi. Nta ejo heza hazima aba afite kuko aba yamaze kwinjira mu buzima bubi, kuko kubyara biramugora. Agenda adakuze, ntabwo ugenda adakuze yasanga na wa mugabo we baba bari kumwe, ugasanga ibyana iby'ubwana, ugasanga umwe akoze iki undi akoze iki, ugasanga bagihuriyeho, mara kutagihuriraho ugasanga barasiganye. Kwa kugenda adakuze ugasanga nibyo ingaruka zize zivamo, ugasanga umugabo arakubise, ugasanga umugabo baramufunze, ugasanga umugore nawe yifatiye izindi ngamba, nawe yishakiye wa wundi. Icyo kibazo kirahangayikishije cyane kuko usanga abana benshi iyo bazigezemo ntabwo bazimaramo igihe, bahita ishuri bahita bazivamo, ugasanga bari gutandukana n'abagabo babo umunsi ku wundi. Turi kumva ibibazo abayobozi bari muri ngo kwa kanaka batandukanye. Icyo ni ikibazo gihangayikishije cyane, gikwiye gutekerezwaho cyane n'abayobozi ndetse n'izindi nzego. Nta terambere baba bafite, ni nko guhubuka, baba bazubatse ari nko guhubuka, cyangwa se wenda n'ibindi bibazo by'ubuzima. Muri iyi minsi ibibazo ni byinshi cyane. Abayobozi mu nzego z'ibanze bagaragaza ko abana bashinga ingo mu buryo butemewe n'amategeko babikora rwihishwa, ku buryo bimenyekana baramaze kuva mu byiciro by'abana ndetse n'ababyeyi babo barabihishiriye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muzo mu karere ka Gakenke, niyo yita Jean Pierre, avuga ko ubukangurambaga mu miryango aribwo bashyizemo imbaraga no kumenyekanisha ikigero cy'imyaka yo gushyingirwa. Ntabwo twemera, turamutse tubimenye mbere ntitwakwemera ko yishingira atagejeje imyaka, ariko kuwo byarangiye tubashishikariza ko basezerana ariko bamaje kuzuza ya myaka kugira ngo babe mu muryango utekanye. Hari nka kese yagaragaye ubushize, tugerageza, hari abo ushobora no gutandukanya ugasanga ahubwo bo bahisemo no kujya gukodesha ahandi, kuko byatubayeho mu kagari ka Kiryamo, aho twafashe umuryango nguwo, umukobwa turamubwira tuti tumusubiza ko twamenye hakiri kare, yaramaze nk'icyumweru duhawe amakuru, tutagenda tumukurayo tumujyana iwabo, ariko nyuma y'igihe gito twaje kumenya ko bimukiye i Kigali kandi babana. Rero mu by'ukuri ni ubukangurambaga ahubwo wenda dushyiramo imbaraga yo kuvuga ngo batere kwishingira kurenza uko wenda twavuga ngo turabatandukanya bamajije kwishingira. Ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kigaragaza ko ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire ryabaye ku nshuro ya 5 mu mwaka ushize w'2022 ryagaragaje ko abana 4899 bari hagati y'imyaka 12 na 17 bashatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Muri bo abagera kuri 247 barahukanye, naho 163 barapfakaye. Abana 93 barimo umuhungu umwe n'abakobwa 92 babana nabo bashakanye mu buharike. Uyu mubare w'abana bashinga ingo bataruzuza imyaka y'ubukure ni kimwe mu bimenyetso by'uburyo hakiri urugendo mu kubahiriza uburenganzira bw'abana no kubarinda ihohoterwa, hakaba hakenewe ingamba zihamye n'ubukangurambaga. Jean Paul Turatsinze mu ntara y'Amajyaruguru.